wanyisangirije kandi na cya butibyo nibyo gasongero ku rwo warufitiye nimurukundo rwawe Mana wanyisangirije kandi na cya butibyo nibyo gasongero Data wa munzururu tamagamba vugwa rusobanurwa Nibisingizo byiza bishobora guhimba Inyandiko nziza nizarovuga neza Shalom, shalom Tawasuhuje mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo awerereye hose n'amahoro bye bibane nawe mu byo ukora byose ndagusengeye ngo imirimo y'intoki zawe ihabwe umugisha mu majya no mu maza ubibone impande zose zikuzengurutse ubone urukundo rw'Imana mwizina rya Yesu Kristo isi yawe yuzure ubumana kubaho kuzu ya mahoro ndetse n'ubugingo ndagusengeye ngo bibi bikorwaho mwisi yawe mu izina rya Yesu Kristo mani shimwe cyane dufite umugisha nanone uyu munsi wa none kugira ngo dushobore gutera intambwe ikomeye cyane mu gusobanukirwa no kunguka cyane cyane biciye mu butumwa bwiza kitabo cy'Abaroma icyo cy'8 kimwe mu bice byiza cyane ushobora kubona ko kidusobanurira itandukanirizo ry'ibyo twakuwemo naho duherereye ariko igikarushaho guhamya ko atari umurimo twikoreye ahubwo ari umurimo w'Imana bikatwereka umwuka wera ari gukora mu buzima bwacu yuko iyo umuntu amaze kwimurwa yimuwe n'Imana ubwayo biciye muri Kristo Yesu yakoresheje umwuka w'imbaraga kugira ngo ashobore kutwimura adushyire aho turi nyamara akomeza kuba umuyobozi wacu utuyobora amanywa n'ijoro ni muri urwo rwego benshi bajya bavuga ngo use ni mukuru amategeko nkaho hari abantu bayakora nta muntu wakura amategeko ahubwo yarasohojwe Iyo amategeko amaze gusohozwa ni iki kituyobora n'ubundi amategeko yasaga nk'ayobora abantu nyamara ntiyigeze abayobora kuko byababereye ahubwo ikibazo gikomeye cyane benshi fact nta n'umwe wabashije gukizwa nayo uretse abapfuye ahubwo bayazira ndakwibutsa yuko rero mu Yesu amaze gukora ibyo byose aduhindukira umuyobozi ku bw'umwuka wera aratuyobora mu gice cy'8 kirabihamya ndetse cyane cy'ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe ngo mu butumwa bwiza muba mu gitabo cy'Abaroma so ku murongo w'8 havuga aya magambo nako ku murongo w'7 ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse n'ushobora kuyumvira iyo avuze kudashobora kumvira amategeko y'Imana ari kuvuga the policies of God the ways of God inzira z'Imana nago ugendera mu nzira z'Imana naga ari gushaka kuvuga amategeko 10 mwibuke ntashobora kuvuga ngo amategeko y'Imana kuyumvira kandi yari yavuze haruguru yuko amategeko ubwayo yasohojwe muri twe ku murongo wa 3 nago Paul arimo yinyuranya ahubwira ijambo ari gukoresha ni the ways inzira uko iyo nzira nshya twakatiwe twaremewe twashyireho imeze aravuga ngo umutima wa kamere ntago wemera urugero mu mutima w'umwuka nuko twabibonye ku murongo wa 6 uwo wuzuye ubugingo n'amahoro mu gihe umutima wa kamere wo wamaganira kure ubugingo n'amahoro mbega n'ushobora kugendera mu mahoro cyangwa ngo ugendere mu bugingo urumva ubugingo n'amahoro niyo nzira twashyiriweho nabwo buzima mu yandi magambo wigize urigomeka wo ugoma ku bijyanye n'inzira z'Imana hariho kwigomeka hariho kutemera
nyani imana. Urumva uwo mutima wa kamere ni umutima uhakana kandi ukamagana kandi ugahakana inzira z'Imana. Ni umurebeli umeze nk'uwigometse nyeshyamba. So iyo uri kureba uburyo uyu mutima wa kamere wigomeka biratangaje. Nicyo gituma aho wisanga ari mu rupfu, aho kugira ngo ugendere mu mahoro n'ubugingo ugendera mu rupfu. So urumva rero kuri uyu murongo wa karindwi yavuze ngo kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'iki w'Imana. So nta ikintu cyamaze kwifatira umwanzi cyangwa kwiyemeza ku umwanzi w'Imana ni nko kuvuga ni umwanzi w'ubugingo, ni umwanzi w'amahoro. Reka nkubaze noneho, umwanzi w'amahoro ni iki? Ni umutekano muke. Umwanzi w'ubugingo ni iki? Ni urupfu. Umwanzi w'ibyishimo ni iki? Ni agahinda n'umubabaro. Sinzi niba uri kubona. Umwanzi w'urukundo ni nde? Ni ubwoba. Kuko umutima wa kamera ari umwanzi w'Imana, ndagira ngo ubyumve mu buryo bwagutse. Kuko hari igihe ufata Imana sime ukibagirwa ko Imana ari yo soko y'amahoro, urukundo, ibyishimo ni iki. Reka rero turebe ibyo byose, iyo ari kuvuga ngo umutima wa kamere wanga ibyo, niwe kunyurwa kwacu. Ariko umwanzi w'Imana ni umwanzi wo kunyurwa ugahora na agatima karehareya. So umutima wa kamere rero ni umwanzi w'Imana muri ubwo buryo. Iyo mentality, uko kumva ibyo bintu kuza kunyuranye n'iby'Imana itanga n'umugisha urimo. N'umwanzi, uko umwanzi w'umugisha ni iki? Ni umuvumo. Umwanzi w'umugisha ni iki? So ari kuvuga ngo naho agenda kiturira cyangwa agenda kibera kubera iki? Ni umwanzi w'Imana. Urumva kandi niba uri kubyumva avuze ngo uwo mutima, wibuke umutima muri iryo jambo ari kuvuga uburyo bwo gutekereza, ni intekerezo z'uwo muntu zuzuye kwigomeka. Uzi nk'umuntu wigomeka ku ntambara, ku rugamba. So uyu ni ubwoko bw'intekerezo zihakana kandi zamaganira Imana kure. Ni imitekerezo yanze koroha cyangwa yemera iby'ubumana n'Imana ubwayo. Ni imitekerereze isa n'ishaka kwigenga ngo yo ntigire ikiyobora, ngo ntigire ihame, ntigira ntiri munsi y'ikintu cyose. Sinzi, uzasuzume. Reka nkubwire iki kintu, reka nguhe igitekerezo ukirebe muri rusange. Hari igihe abantu batekereza ko ubuzima ngo bwiza ari ubuzima ngo nta muntu n'umwe umugenga. Ubwo ni ubuzima bubi, buba ariko bubi, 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 nsubiremo ngo bubi. Ariko kubera ubuswa bw'abantu na bwa bujiji buturuka muri wa mutima wa kamere, bumva nta kibazo. Ngiye nkora icyo nshaka, mbaho uko nshaka, mbibona uko nshaka, uko nshaka, uko nshaka. Ikintu gitangaje ni uko umubiri wawe wonyine, tuvuge biologiquement, mu buryo buri biologique, umubiri wawe ntabwo ubaho uko ushaka. Byonyine ibyo ni ibisenya bikanica umubiri wawe. Hari uburyo imikorere y'umubiri wawe igenda. Hari ama hormone atandukanye akorera mu ngingo za akorera muri wowe, afite uko akora. Ingingo ubwazo ziremeranya kugira ngo habeho uniforme, habeho kugenda. Urugero, iyo ugize igitekerezo cyo kujya ibunaka, buri gice cyose cy'umubiri wawe kigomba kubyemeranya kugira ngo gihaguruke kigusange. Reba ukuguru kuramutse kuvuze ngo ngiye simvaha, none ukundi kukavuga ngo ngenda genda. Ni gushaka kukwereka ikintu utabona, burya kugira ngo bikunde ni uko habaho ubwumvikane. There is a certain flow, hari imyumvire igomba gukora kuri ukubo, amaboko yawe yose akabyemeranyaho n'amaguru akabyemeranyaho, igihimba cyawe kikabyemeraho, ugahaguruka ukagenda ukagana aho hantu. Burya ntabwo biri gukora icyo bishaka, bisa naho byahurije hamwe ahubwo. Bisa naho byemeranyije igitekerezo kimwe cyo kugana aho hantu ushaka kugana. Kuko kimwe kiramutse kigometse, ubwo wajyana ukuguru kumwe ukunduka gusika.
Urikumva ibyo bintu ni kuvuga no mu buryo busanzwe ntibishoboka mbega twaremewe uburyo hagomba kubaho order flow uko ibintu bigenda kuko iyo bitagenze gutyo twabona isi yuzuyemo kawo twabona isi yuzuyemo akaga kuki uzasanga abanyeshuri bose bambaye uniforme reba abanyeshuri batambaye uniforme Kuki je gitekereza uniform uzarebe mu gisirikare kuki bambara uniform urebe ukabona ibatandukanije n'abandi batari abasirikare kuki abakozi bahantu runaka bambara wende bisa cyangwa bakagira umujyo umwe bakamenya amasaha bazira mu gitondo bagatangira akazi n'igihe akazi gasoreza kuki hari iyo order rebe isi itarimo iyo order buri wese akora icyo ashaka rebe isi idafite nta muhanda nta ubanza mu muhanda mu makona atandukanye nta byapa biyobora imodoka zihagaraho zishaka zinjiraho zishaka reba akavuyo kabagahari reba umuntu ku isoko ata ajya yigiye ashaki yavuga ati ngiye ntago ndi bugiye ku isoko ndaje wenda nimugorobaho mbyumvira kucya byuka kabiri bakajyayo mu gitondo bakanafunga nimugoroba kubera iki gufunga nimugoroba abantu banaruke reba umubiri wawe ushaka gukoresha 28 amasaha 28 ugera ugasinga umubiri wawe washatinga down ukavuga njyewe ntabwo ndengaha kuko imikorere yanjye nyemera gukora naranza nkaruhuka sinzi niba uri kubona naga ibintu byigenga reba izuba risemo rito uyu munsi wa none simbishaka nshaka uyu munsi kumanuka nkakwegera reba isi uburyo yashya itwitse nini reba inyanja zigaragambije reba buri kintu cyose kiri mu mwanya wacyo kihakanye reba inzu ihisemo ikavuga iti ngenda kwanze ndimutse ndigendeye ukarara hanze reba buri mbega mbwira uko ibi bintu byose reba ibihume ibigaragara n'ibitagaragara byose bifasha imyanzuro yo kwigomeka niyo mpamvu ndikubwira ngo burya ubwo ni ubuswa bwo ku rwego rwo hejuru umutima wa kamere umutima wa kamere ni umwanzi w'Imana mbega uravuga ngo njyewe ntabwo nemera izi nzira z'Imana ni uburi nawe tekereza uburyo ubuswa bw'uwo mutima umeze bumeze nicyo abari kuvuga urebeye mu mitekerereza yawe urebye mu mubiri wawe urebye uko ibintu biremwe uko ibintu byashyizweho uyitubona ordre y'Imana burya niyo kudufasha ntabwo ariyo kutwica niyo kutugirira neza nicyo gituma uyu mutima urejeta wanga inzira zose z'ubumana tekereza imodoka ugiye gushyiramo wende essence kakubwira ngo uyu munsi simbishaka cyangwa se uri kutanga essence akavuga uyu munsi sinyishyiramo ndumva nabyiyumvamo ndakora ibyo nshaka reba isi twaba dufite wagenda ute wajya hese aho ugiye ushaka gusohokera bakavuga bati natwe ntabwo tuza turumva turi gukora uko tubishaka mwumve icyo ndi kuvuga ngira ngo mwacyumvishije ndi gushaka kwereka ngo isi yaba yuzu ya kaga reba yose itekereza mu buryo buri bw'abarebere bw'abarebere abantu bigomeka n'umugisha kuza tukumva icyo Imana ivuga tukayoborwa tukayoborwa ni byiza tukayoborwa ndakubwiye ngo ni byiza yuko n'umubiri wawe ugira igihe ukorera n'igihe uruhukira batubwira ibyo kunywa amazi uyu munsi uzi ngo ntago nywa amazi kandi ingingo zawe zikeneye amazi ntago ubikoramo ibyo ushaka nicyo gituma iyo ukorera ibyo ushaka birangira breakings n'ubundi ugira ingaruka n'ingorane zitandukanye ngo umutima wa kamere rero ngo wo wigometse ku Mana ngo ni umwanzi w'Imana ngo kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira muri make wahisemo guhakana inzira z'Imana ntushaka amahoro ntushaka byishimo ntushaka kubaho neza ntushaka kuyatanga cyangwa kuyabwa ntushaka ubugingo mbega deba uwo mutima ari wo uri mu buzima bw'abantu uko isi yabimeze kubona icyo kintu nasobanuraga mu buryo bwagotse kukwereka icyo bita umutima wa kamere uburyo ari umwanzi w'Imana nyamara wibuke kwaduhamagarira kugira umutima mushya ari mu mutima w'ubugingo aho bizana amahoro bizana kubana neza bizana umutekano bizana umudendezo bizana bya byishimo byuzuye uri kubona none icyo ari kuvuga shalom shalom
kwirakwiza ubutumwa bwiza mu isi yawe. Uri amaboko n'akanwa k'Imana aho uherereye hose. Isi yacu twayinura ikuzuramo ubutumwa bwiza biciye muri wowe nanjye. Ora umugisha. Shalom, shalom. Nibyo gasongero kurubara.